Uba mu rwisho rwisumba byose, azama mu gicucu cy'ishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira. Imana yanjye niringira, kuko ari uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi nta mugi kayirimbura. Aza kubundikiza amoya ye, kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye. Umurava we n'ingabo, icyuma kigukingira. Igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha, cyangwa umwami ugenda ku manywa, cyangwa mu gigendera mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu. Abandi igihumbi bazagwa iruhande rwawe, abandi inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho. Uzabirebesha amaso yawe gusa, ubona ibihembo by'abanyabyaha, kuko ari wowe buhungiro bwanjye Uwiteka, wagize isumba byose ubuturo. Nuko nta n'ikibi kizakuzaho, kandi nta cyago kizegera ihema ryawe, kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose. Bazakuramira mu maboko yabo, ngo udakubita ikirenge ku ibuye. Uzakandagira intare n'impoma, uzaribata umugunzu w'intare n'ikiyoka, kuko yankunze akaramata, nicyo nzamukiriza. Nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye, azanyambaza nanjye mwitabe. Nzabana nawe mu makuba no mu byago, nzamukiza muhe icyubahiro. Nzamuhazurane kandi nzamwereka agakiza kanjye.